ta imizigo mu ndege kuri gusohoka arambwira ngo murabahe turabo mu Rwanda ahitambwira ngo ngonge ngo ni za mareke ahitambwira we nta namubaje arambwira ati twebwe hano muri Misiri dukunda za mareke ale ahiri ntabwo tuyikunda kubera ko ni ikipe ya politike ikora manyanga ntabwo tuyemera ikindi twebwe tuzaza kubashyigikira kubera ko piramide ifite abakire twebwe turi za mareke mu Misiri ni za mareke niyo kipe ya mbere so mu yandi magambo ubone umuntu wa mbere twahuye tumaze kugera kuri hoteli birumvikana hari uburyo uganira n'abantu batandukanye b'ingeri zitandukanye mu kanwa kabo bazi ali ahiri na ekipe za mareke kubabwira piramide na ali nasiri bakubwira ko ari ekipe ikomeye ariko piramide ntabwo izwi mu kanwa kaba bagabo ndetse no mu bitekerezo cyokora bemera ko ari ekipe ifite amafaranga bari kubabajije abakinnyi babo nta mukinnyi n'umwe bakubwira ariko abakinnyi ba ekipe ya ali ahiri za mareke barabakubwira so mu yandi magambo ni umukino uremereye kuri twebwe nk'abantu baje baherekeje PR ndetse birumvikana n'abanyarwanda muri rusange yewe n'abantu bakira piramide ariko mu banyamisiri iyo kipe bita piramide ku ikarita ntibaho rwose usibye kuba yaraje wenda ibaheza umwuka kubera mikoro ariko ni kipe rwose match yayo ntabwo ivugwa haravugwa match ya Gor Mahia na Ali Ahli ndetse na Zamalek na ikipe ya Police na Al Nasri izahura ni kipe ya Benghazi ya baonda na birumvikana icyo nari nkubajije cy'icyo kizere muhaguruka i Kanombe cyamani wenda mwaganiriyeho urabona rwose no mu bakinnyi birimo birashoboka aperi birashoboka ko yakora ayo mateka mu buryo bushya nyine bwa rwo bwa mbere geze mu matsinda ya Champions League rwa ngo muri formansha kuko yigeze kugera kure mu marushanwa nyafurika muri kimwe cya kabiri ariko iyo urebye abakinnyi mu maso kumva ibyo chairman muganira koko kuri pourcentage iri hejuru birashoboka ngira ngo icyo kibazo mbashije nanjye nagize amahirwe yo kukibaza umwe mu bakinnyi beza IPR ifite yitwa Dauda Seydou Seifi Yusuf ubwo twari turi muri sare ya nimugoroba aho turira birumvikana dufatira ifunguro cyane ko tujyamo abakinnyi bamaze kurya birumvikana basubiye mu byumba bwo ndavuga abanyamakuru n'abakunzi ba IPR birumvikana na wihagarariye itangazamakuru Tony kwari duhari noneho Dauda za nyuma we yaje kurya nyuma kwabandi basaga nk'abakijyanye noneho tudaraza kabandara mu ati ngwino twicarane tuganire araza turimo gufungura yegere yarandi ibumoso gose turaganira sangwa mablani tanye noneho kumwegera n'amanta ariko birashoboka biganire internete connexio hindura ujya handi ku ruhande gatuya rwose tukumve tubwire uko bimeze atubwire icyo kiganiro rwose cya Dauda bagiranye kuko n'umwe mashini wungu uwavuga ngo bameze neza mu kipe ya PFC biganiro studio muranye mba yego turakumva mu kanya byari bicitse watubwiraga ikiganiro mwagiranye na Dauda nari nkoze muvu kugira ngo ndebe ko byakunda none hano ubu ni sawa nari nsotseho gatoya nari mvuze nti nagiranye ikiganiro gito cyane na Dauda tuganira kuri iyi match ndamubaza nti ese Dauda ukurikije uko mwahuye na piramide no kwayibonye kuyikuramo birashoboka arambwira ngo biragoye ariko birashoboka kubera ko umupira w'amaguru nta kidashoboka arambwira ngo icyo dusabwa nta kindi ni ukuba abantu ari strong muri mu buryo buri mentale donc mva ko bishoboka tukabyishyira zatangiye ibyanjye byose n'abanze batangiye bafite byose uko biko birashoboka ndamubaza nti ariko bwiza ukuri piramide na Ali Ahli ya Ibenge mwahuye muri Sekafa ni iyihe ikomeye ukurikije uko azibonye
abamwe ngo na makipe biratandukanye kandi akini ibintu bibitandukanye ariko na makipe yose akomeye arambira ngo match bo babara niyi nubwo bahuye na Ibenge bahura na Simba bahura nande ariko match bo barimo gutekereza ni ingi mu yane magambo icyo nashaka kumenya nashaka kumva ibitekerezo n'ibyumviro byabo niki bo batekereza se birashoboka kuva rero yavuze ko bishoboka ari umukinnyi ari acteur umwe mu bakinnyi ngenderwaho mu yane magambo abakinnyi ba EPR barabizi neza ko bigoye ariko birashoboka ni no mpamvu nanye nkurite usibye Dauda n'abandi baganiriye ba Claude abo bakinnyi ba Crema n'abandi batandukanye barakubwira ko bo bazatanga 150% n'ubwo babizi ko bizaba bitoroshye ariko barakubwira ngo ibishoboka byose twe tuzabikora mu yane magambo ntabwo abakinnyi ba EPR baje gutembera buriya goroma yatsinzwe bitatu ku busa umuntu yatinya kuvuga ko baje gutembera polisi ya Kenya yatsinzwe igitego kimwe na Zamalek ubuntu ntiyavuga ntiyatinya kuvuga ko bigoye gukuramo Zamalek yego ariko EPR bo barakubwira ngo mita ya mbere tuzarwana ku buryo nta gitegira kipe zatwinjiza ubwo ni uburyo bwa mbere namenye ko umutozo ashaka kuzakina wakavuga ngo mita ya mbere nzamakinga ashaka ko nta gitego na kimwe ninjijwe deze mita abakinnyi nzababwira ngo ebana panga pangua mutanga ibyo mutigeze mutanga mu buzima bwanyu mwatake none natwe tujyeyo so mu yandi magambo afite proche ya mita ya mbere na deze mita ariko mu mitwe y'abantu bose bari hano ubwo ndavuga abayobozi ndetse n'abakinnyi barakubwira ko bo bifuza gukora amateka nubwo bisa nk'ibigoye mu maso y'abantu yego uyu munsi gahunda barakora imyitozo saa moya z'ijoro nibwo bari buze gukora imyitozo barava kuri hotel saa 12 n'igice match ubwo nubundi ni muri ayo masaha izaba saa moya zaho ngaho zisabwo ni saa moya cyane saa 2 saa 3 za hano saa 2 z'i Kigali saa 3 z'ijoro z'i Cairo saa 2 zo mu Rwanda yego biganiro rero niba wenda nta kindi watubwira ubwo deka dawo tukureke uje ku gushaka uburyo witegura cyangwa se umwavuye muri restaurant se oya bunabwo turaje restaurant mukanya nibwo turi buze kujya restaurant birumvikana ikintu umuntu yavuga nuko nta mukinyi no mufite imvune cyangwa uburwayi bose bameze neza kandi bitaweho kibazo na kimwe so ubwirindi birambo bijyanye n'uburyo bahagaze n'umwitozo wa mbere bari buze gukorera kuri ubu butaka ndavuga mu kibuga kinini abantu baraza kwibona muri Zoom Sport ku mugoroba kuri TV10 ndetse no kuri social media zacu ubwo abantu baraza kwibona gatanu kuri gatanu ikindi nuko abafana ba EPR barangajwe imbere n'umuvugizi wabo Jangwani nabo bahagurutse mu rukerera bw'uyu munsi birumvikana Jangwanovic arabari kayiro Liko Jangwani yayuriye arabari kayiro Jangwani yayuriye nabo bita ba Tom n'abandi batandukanye bayuriye yewe na badada ngira ngo wa mukobwa mu protocole wa EPR namenye ko nawe yuriye n'abandi benshi bagurutse ari benshi abo bita ba Sebo ngira ngo muramuzi bari bari muri mana muri team ya scouting ya EPR bahagurutse ikindi nabonye aba diaspora benshi benshi cyane barimo na n'umuvandimwe wa Ingwe umuvugizi wa equipe ya Musanze ngira ngo niba ni kuri social media baje bose baje kureba ikipe baje gusuhuza uko bihagaze so mu yandi magambo wa Perez abifite abafana benshi kurusha piramide nk'ibisanzwe no kubushize ko byagize ubundi se Cairo kijyanye n'imyitegoro cyo bazaba bafite cyane uwo mujyi wundi urashyuha urakonja ni muri mwayene bimeze bite ikirere ni nk'iki Kigali neza neza copy paste Kigali mwayene nta bushuhe ntabwo ari ubukonje biraho rwose ntacyo bikora ikindi ikipe ya Haruna niyo nzima bavuze ko bazaza gusupportinga EPR batubazaga Haruna cyane Haruna ni umustari cyane mw'abantu umwe abantu bazajya babona Haruna bajya bamwuba abarabo batubazaga Haruna bavuga ko bazaza gusupportinga EPR kubera Haruna niyo nzima iyo kipe yenyine iraho ngaho nayo ikipe kabisa Haruna ni izina rikomeye Haruna hanageze birashoboka ko akora amateka sinzi impamvu iwacu Nyarugenge rimwe na rimwe bitavamo bidakunda ariko Haruna ni umuntu mugari cyane abantu bavuze ko bazaza gusupportinga ikipe mu Rwanda kubera ko Haruna bamuzi kandi yabakeneye
Nsuhurize Kagege nabanje kumushidikanya ariko naje kwemera. Kagege arakubwira ngo niba hari akazi yahuye nako muri kariyeri ye kuva yatangira gukina, na akazi yahuye nako kuri match ya Pyramide ku mahoro. Yashatse kuba musimbuza. Abasabiraga baro mu mugongo buri segonda, Nago wibuka ahantu se yashatse kuba musimbuza, Claude akagenda akamwegera akavuga ati rekare. Uravamo hajye monde. Mutoza aramubwira ngo uragumamo. Mutoza amubwira ko agomba kugumamo. Cyoko tugeze Dubai. Nibwo Kagege umuhungu yihambuye umuziki. Hari aya maradi aremereye cyane agezweho abakinnyi bagendana. Eh. Umuhungu yihambuye iradiyo y'umuzinga Dubai aravuga ngo ndayihashye kugira ngo ndebe ko yanduhura. Itume ntekereza cyane uburyo za kuri ya gatatu y'Imyisiri na nk'umureke. So biganire ka rero tugushimire ubwo nahejo macu zayogeze. Ngo wabone akazi aragafite ariko birumvikana na kuruhuka. Macu zayogeze. Papi. Nabandi bakunzi ba Esperance abandi umwe nabo. Kuri zageza. Ubyo baza. Natwe turiteguye rwose. Arakoze cyane mucyo anta biganire. Kazo ntago wabibonye se? Kumahoro. Oya nabyo nabonye. Ah, arano Kagege yicaye mu kibuga. Aricara. Noneho Claude aragenda aramwegera ari rukarage. Claude yabanje kujya kumuvugisha. Ahita agenda avugana n'umutoza. Claude asubira avuga ati ntago uri buvemo. Ubanza rera tekeje. Ibyo kuvuga ngo wavunitse ntibishoboka. Dekare. Urumva wenda urushye ntibishoboka ko cha babiona niba warushye. No, niba urushye urajya ngo hajyemo nzotanga. Reka. Ariko byamubayeho hari umuhungu yari yabazonze cyane. Iyo yazamuka gahita gazisabira mu bitugu bye. Asanga rero akora imyitozo cyane koko ubwo urumva ko uri mu rugo ku kibuga iko yitorezaho cyane bizarushaho bizarusha Kigali cyane. Kigali bakinaga bagomba kudefenda uko byamera kose. Ejo rero bagomba kwirekura ijana ku ijana. Ubu rero nako ejo bundi kwa gatandatu match agomba kuba Byiringiro Gilbert ari tayari cyane. Kandi noneho tunateganya ko Rakai ari uzakina. Rakai. Coach yanze gusimbuza Rakai aramwihorera. Nubwo mu impande zabo n'abantu babiri. Mustafa Fati kuri 7 Rakai 11. Udafatika uguhunga. Araguhunga ajya kuno kabona. Yimutse. Yirutse. Babo muhaye yagiye gusiza. Ntabwo ari wa muwi nguvuga ngo aragucenga ufite. Warawusaba agenda. Ubwo rero niba arazonzwe na yaragowe na gatatu hari umuwi nganyawe. Akazi gashobora kuba inshuro ebyiri. Ariko imbaraga zabo ni na wawinga babiri. Na wawinga babiri. Amayeri.